ibyinire ushobora kwanga kunywa inzoga hano mwisi ukazasanga mu ijuru bazinywa ibyo ngibyo ntago ari byo sibyo igisha umuntu umubwire mbega abantu basigaye bigisha bihimbaza sibyo iki gihe si cyo kukubwira ngo Imana ikugiriye neza iguhaye inzu iguhaye ibiki abantu nibigisha abantu ibyo kugaruka kwa Yesu kuvuga Yesu no kumukorera iki ni ibintu bibiri bitandukanye atakurimo cyane rero ngasati ngatangira gutigita ya magambo bavuga birani ibintu barepeta nkuko umuntu ashobora kwigira umupfumu akajya avuga amagambo na birana byo wabivuga sibyo kwize abahanuzi bariho pe bukuri harimo kwigamba ibiki byo abantu nibakosora ibintu bagira ute bigisha abantu nibamenye nimba uri pasteur nkubwiriranga menya ko Imana yaguhaye intama ngo uziyobore nago yakubwiye ngo uzirohe nimba uyoboye so nago turi butinde nagiraga ngo ugiye nkubaze ejo bundi twaturi kumwe umugabo wawe ahantu yarari urahasi cyangwa se warahabonye narakujyanye sibyo ariko birangira rwose no kugusuhuza iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalingo mingwana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye Yes, reka nongera ngo ikaze aho dukurikiranya kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya y'u Rwanda rwanya rwakazamura ibyishimo by'Abanyarwanda bagasika mutono sasa n'ubwo rasa amatara gake cyangwa se mbundi ucere kuri Manzi na Innocent TV wirebere byinshi bitandukanye tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito na gusaba kuri subscribe nimba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga cyane gusaba gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka ikindi wowe ubwawe waba arabuze ahantu wahahira cyangwa se wagurira ibyo wifuza byose igisubizo nta kindi jya kuri Google wandikamo akadomo tuhahirane akadomo.com ni website nziza kandi yizewe ushobora kuguraho cyangwa se ukagurishirizaho ibyawe byose byaba ibikoresho bya electronique byaba ibikoresho byo muri salo byaba ibikoresho byo mu gikoni yaba amatelefone ama-TV ama-radio ndetse n'ibindi ndetse haba hariho n'imyenda n'inkweto byaba iby'abana ndetse n'abakuru ndetse ikintu cyose wakifuza cyangwa se wakenera kuba wagurishiriza kuwagurisha cyangwa se wagurishiriza ahantu runaka biroroshye cyane kuko tuhahirane akadomo.com website nziza cyane iri kubigufashamo neza cyane mwari mubishe mbugamo ngo agasobanuye rero ukeneye kureba agasobanuye kameze neza kandi gafite amashusho meza kanasobanuye n'abantu babahanga mu gusobanura haba hano mu Rwanda ndetse no hanze jya kuri Google wandikamo akadomo.com ni website nziza ushobora gusanga agasobanuye keza ukirebera amashusho ari HD kandi ikindi ukeneye kwamamaza muri ibi bihe bya Noheli na Bonane hano turakwamamariza ibikorwa byawe bibasha kugera kure cyane hashoboka uyu muntu sindi mubabwire muramuza benshi ni Innocent bimeze biti turameze neza pe nubwo tari neza cyane ariko meze neza Yesu ashimwe sahimbazwa amen tumaze iminsi dukora ibiganiro ariko nta jambo ry'Imana ugihereza abantu bamwe basigaye bibaza ati se waraguye byagenze biti ibintu biri gupfira ntago naguye Imana ibibona turi mu bihe bitatworoheye mpamya neza ko byenda gusatira ibihe twari turimo ejo bundi abantu baratubonye ahantu twari twagiye kureba umugabo wawe sibyo ariko mu ibyo bihe byose turimo hari n'abandi bari mu bihe nk'ibyo urimo sibyo ndagira ngo ugire ijambo ry'ihumure ubabwira mbere yuko tuganira so nabo aho bari bumve ko batari bonyine ubuzima urakoze kuvuga icyo kintu umaze gusobanukirwa yuko iyi si ni muzunguruka kuko usanga ubuzima ndimo kunyuramo hari undi uri kubunyuramo birenze cyane
mbonero no kubwira abantu wenda hari abafite ibibazo bigiye bitandukanye, hari abo basohoye mu nzu, hari abo umugore yashwanye n'umugabo, hari abo ababyeyi abana bananiye, mbese dufite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye. Nabwira ngo mukomere kandi mushikame. Ibi bigeragezo urimo kunyuramo ntago ari ibintu bizahoraho. Wumve yuko nimba uyu munsi waba uraye ejo urarya, nimba uyu munsi bari gusohora mu nzu ejo uzajya mu nzu irenze, wowe gusa izera Imana, wumve ko Imana ari inyembabazi, wumve ko Imana ari inyemambaboko, kugira ngo ubashe. Hari igihe hari umuntu wigeze kuvuga kuri ngo abantu ngo basenga ngo baransetse, ngo ibibazo byose ngo iyo byabananiye ngo ujya kuvuga ngo bakivuga ngo Imana ngo ni inyemaboko, ngo Imana ni inyembabazi. Ushatse kwerekana ko ngo abo ngabo ngo bizera ko Imana ngo ari ishoboye byose, ngo turi abanyantege nke cyane. Mbese ubwo urumva ibibazo tubyereka Imana kandi ngo twagakwiye kubyikemurira. Ubwo rero ngo abantu ngo bizera Imana, ngo abantu basenga Imana ngo ni inyantege nke, ngo ni abanyantege nke batagize icyo bishoboreye. Bora no kubabwira rero buri muntu wese agira uko yizera, buri muntu wese agira uko yemera. Nimba nizera Imana, wowe utayizera reka kunterama, kuko nanjye singuterama y'imyemerere yawe cyane. Rero mbona abantu bemera Imana, bayizera kandi bayikunda, ni ugushikama, ugashikama ku ijambo ryayo, kuko Imana nta muntu yigeze itererana, nta muntu wayiringiye ngo yikorere amaboko cyane. Ikindi nakibaza ngiye ndi kwibaza muri no misi, uri mu bibazo pe, ibibazo birimo byinshi cyane, ariko uri wa muntu ugera mu bibazo ahubwo aho kunanuka ukabyibuha. Seriye sinzi ikintu kigutera imbaraga pe, sinzi nimba ari nge muntu wenyine ubikubwiye. Ndabona rwose ari umuntu ugera mu bibazo akagenda akananuka mbega nyine ukabona ko ibibazo no byamugeze ahandi, no gukaraba atabakibibasha, yanakisiga amavuta ntabashe kugira ute kumufata. Wowe ni rebanga ukoresha cyangwa se n'iki kintu kigutera imbaraga kugira ngo wumve ukomeye kandi ibibazo biba biza bimwe biva ibindi biza? Uzi bwa mbere ibintu bikimbaho narananutse pe, najya ndarandira burunge ushaka kugira ngo nanuke, wama ijambo rikanja mu bwonko neza rikinjiramo rivuga ngo birarangiye cyane. Ariko iyo maze kubona yuko yego ibibazo ndimo, hari umuntu wese yakira ibibazo uburyo bitandukanye, hari umuntu ushobora kuba ari muri no bibazo akananuka cyane. Ngewe rero namaze kwiha amahoro. Mbere nigeze kugira ikibazo, ndagenda nanuka mva ku biro 80 njya ku biro 45, ku buryo n'uwandebaga yaravugaga tese ni wowe narinzi mamasha, ese bimeze bite ko mbona uri kugenda ubushiraho. Ariko namaze kubona ko amarira warira yose, yaba ari ayamazamuka, yaba ari ayameze mate, iyi Imana itarashyiraho akadomo ku buzima bwawe, Imana igutabara utazi no mu buryo igutabaye cyane rwose. Rero ibibazo bikiza narananutse, nubone ngameze gutya, narananutse ku buryo nambaraga n'umupira nkabona nazi, ku buryo no kugenda mu muhanda mwumve n'igitengera gikenyera n'igifata. Ariko maze kwiyakira, buriya ibintu byose hagora kwiyakira. Namaze kubona yuko ibyo nanyuramo byose n'ubundi biri mu buzima bwanjye cyane. Ntasenga navuga biza gutyo mutanibuka, hari akabyana abanye kuri TikTok bambabarire, umubwiriza ari kwigisha umukobwa, nimba ari umukobwa nimba ari umumama, ariko ameze nk'aho ari umukobwa, ari kwigisha atamfasha ati bizatubabaza igihe muri no si wanze kubyina gwaragwara, waranze kuyibyina, wagera mu ijuru ugasanga bari kuyizamuka, mwisi waranze kuyibyina. Ngo biteye agahinda kuba uri muri iyi si waranze kunywa akasembuye, wagera mu ijuru ugasanga ahubwo niyo kari. Nimba bishaka kuba ati waba ari umurozi azataha, uwarogewe azataha, umusambanyi azataha. Koresha igihe cyawe kiri muri iyi si, kiri muri iyi si. Ariko bazataha, ariko ntago bazajya hamwe. Ubizi utese ko batazajya hamwe? Ibyo twibyinjiramo tubyihorere. Ariko ijambo ry'Imana rivuga neza ngo
ijuru rizajyamo uwejejwe. nyine nibyo yakubwiraga ntabwo yavuze ngo bikoreye yavuze ngo iyezeshe ubyigaraguremo nimba uri umusambanyi usambana ariko uri kwiyeza sinzi ubwo ubuntu bikore vuba bivemo ahubwo uyoboke inzira aho byashoboka sibyo ntabwo yavuze ngo karananjye narakabonye sibyo ariko ntabwo nemeranyijwe nawe ibintu yavuze. uzi impamvu nemeranyijwe nawe ibintu yavuze ni umuntu wari uri ku ruhimbi buriya n'abantu bigisha ijambo ry'Imana sibyo njyewe bajye bamenya ibintu bakwiye kukubwira abantu sibyo bamenye neza ko sibyo abantu ubutumwa bari guhereza abantu ari abantu bari kubuhereza kandi bari kuyobora. So noneho umuntu we agiye kuvuga ijambo ry'Imana aravuze ngo urumva ari imbere y'abantu bitse mbona ko nyine buri ijambo ry'Imana riravuga ngo mu minsi y'imperuka abahanuzi bazaba benshi urumva abahanuzi bazaba benshi sibyo noneho mbega nyine abahanuzi bazaba benshi hazaba habaye abahanuzi b'ibinyoma benshi n'abavangirwa benshi uriya muntu ntabwo nemeranyijwe nawe 100% ngende hano ni nyashya n'umuntu wese wakabonye kari akana twandikire muri comment umuntu ari kwigisha abantu ari ku ruhimbi arangije arababwira ngo nimba ubyina gwaragwara sibyo ngo yibyina ngo ushobora kureka kubyina gwaragwara ukazasanga mu ijoro ariyo babyina ibyo bintu bibaho nimba batubwira ngo mu ijoro tuzaba duhimbaza dushima duhimbaza urumva mu ijoro ibyo bintu bibaho ngo nimba uri umusambanyi ngo twese ngo tuzataha urumva waba uri umurozi waba ni ubuhe butumwa ari guhereza abantu bamukurikiranye aho ngaho muri iyo sare ahubwo ati wasambana utasambana uzapfa nicyo kintu yashakaga kuvuga ahubwo hariya yagombaga guhindura ibintu cyangwa se akavuga ati hari ukuntu umuntu ashobora gusaya mu byaha wenda tugiye kwinjiramo cyane wenda ngo tujye kujajinga ibyo yavuze wasanga gutaha si ukujya mu ijuru ahubwo gutaha urabizi ko twese dupfa duciye hehe kandi umuntu akavuga ngo kanaka yatashye wasanga ariyo sanse yabivuzemo buriya rero abantu bigisha ijambo ry'Imana mbonero no kubabwira sibyo bamenye ko ari abantu bashobora gutuma abantu bazabona ubugingo buhoraho cyangwa se bakarimbuka nimba umuntu ashobora kuza akakubwira ngo wabyina nimba utari kubyina gwaragwara ushobora kwanga kubyina gwaragwara hano mu isi ukazasanga mu ijoro iyo tubyina egara bakubwira ati genda n'umundi wibyinire ushobora kwanga kunywa inzoga hano mu isi ukazasanga mu ijoro bazinywa ibyo ngibyo ntago ari byo sibyo igisha umuntu umubwire mbega abantu basigaye bigisha bihimbaza sibyo iki gihe si cyo kukubwira ngo Imana ikugiriye neza iguhaye inzu iguhaye ibiki abantu nibigisha abantu ibyo kugaruka kwa Yesu sibyo ibihane mwihane n'umutima iyaza kubabwira kuri akababwira ati bantu muri gushayisha muri ibi ni mwihane igihe kiregereje kandi kirasohoye sava nimba uri umusambanyi bivemo nimba urara muri bara ubyina ibisopo usunda bivemo nimba ugira ibyo byose akaba ari byo bintu agira ute ababwira ariko ugiye imbere y'abantu urabwiye ngo itorero rimwe abantu barenga 1000 ngo mani ngo nanjye ngo ugasanga ngo nanjye ngo wicomeraga umuntu uri kuvuga ijambo ry'Imana azana ibintu byo gucoma ngo mani ngo ugasanga ngo nanjye nk'umuntu ngo wicomeraga ngo ndirimo neza ngo nzata vraiment abantu nibakosora harimo kwigamba ibiki byo abantu nibakosora ibintu bagira ute bigisha abantu nibamenye nimba uri pasteur nkubwiriranga menya ko Imana yaguhaye intama ngo uziyobore ntago yakubwiye ngo uzirohe nimba uyoboye intama cyangwa se uragiye intama ukazitanga uzitangira mu myaka y'abandi zikajya mu byo zitakagoye kujyamo sibyo ni ikosa umenya ngo abantu baguteza amatwi ni benshi sibyo nimba ubwiye umuntu ngo mani nimba umuntu yarara aho ngaho se ubundi asenga sibyo Innocent reka twiganire sibyo nimba umuntu yarara aho ngaho ari gusenga siko bimeze yumva yuzuye n'Uwiteka warangiza ukamubwira ngo ushobora kwanga kubyina gwaragwara hano ku isi wagera mu ijoro ugasanga ngo nizo babyina ngo ushobora kwanga kunywa inzoga ngo ukanga kwinywera hano ngo garizo vraiment bantu mwamenye ibintu mwigisha abantu sibyo mwamenye ibintu mwigisha hari groupe mbamo yo gusenga saa 11 za mu gitondo Mana yanjye
iyo bapanze ngo mama shana uri bwigisha ijambo sava sinshobora ndabanza ngafata mwasenga mana babaruma ijambo mbwira abantu kandi ijambo mbwira abantu riba ari ryo kubahindura riba ari ryo kubarwa kwiyemera ni kubisinja kwirahira hano nta jambo Imana irama ryo gusenga ngo imijambo yo kuvuga ngo wowe warushye etaje yawe ngiye etaje urajya kubwira umuntu wowe warushye etaje yawe usange hari n'abahanurira abantu bagahanurira nk'umuntu wenda wikorera akazi singiye kubita iki umuntu wikorera akazi ke kukiye giti nika mbivuge gutyo ahubwo Imana iguhaye ibi Imana ikugire neza kugira ngo amuhereze 1000 sibyo basigaye barafashe ibintu by'Imana bakabikoresha mu ndonye cyane bakabirishisha bagafata nimba ijambo ry'Imana rivuga ngo umuntu uzagira ikintu yongera kwiri jambo cyangwa uzagira ikintu agabanya kwiri jambo ibyago byose bizamukurikira wowe urinde wo kujya kubwira umuntu ngo Imana iravuze itavuze ijambo narisomye hehera ngabahanuzi ngo abahanuzi bajya guharura iby'Imana itazati ni gute uvuga Imana itavuze urinde no kwirahuriraho umuriro nukwirahuriraho umuriro abantu mu byumve wowe yaturiraho umuriro umuvumo urumva ngo ngenje kugera guhanurira kana ngo kanaka sibyo hari n'abantu babigize business muhura hari umuntu uheruka guhanurira umuntu aramubwira ngo mama wawe ngibiki kandi uwo muntu nta nyina agira yarapfuye akavangirwa nyine burumva abo ngabo Imana niba bati mu gihe cy'imeruka bazaza ariko nuba maso hano abantu bakeneye kuba maso muri ino minsi kuko hari umuntu ushobora kukuramburiraho ibiganza birinde n'abantu babasengera babakoze ku mitwe mu mutwe mw'abantu mwe mubyirinde umuntu uzakubwira ngo reka ngusengere nkukora ku mutwe akaza akagukora ku mutwe Imana ijya gukiza abantu indwara ntabwo yabakoragaho tujye tubanza turebe n'ingero Yesu ajya kijije cyane umuntu hari abantu bari kwitwaza ibintu byo gusenga ariko bafite n'izindi mbaraga za sekibi ku buryo ashobora kugukora ku mutwe w'umuntu uri gudukurikiranye ubwenge bwawe bwose ugasanga umwana yabaye igipapuro mu ishuri ntagifata urumva nawe ubwawe ugasanga nta bintu gitekereza ngo bigende neza kubera ko bagushyizemo imyuka mibi gusenga si bibi haracyariho abantu bafite ubuzima amavuta y'Uwiteka akiriho sibyo hari abantu bagifite amavuta y'Uwiteka sibyo ariko mwirinda abantu baza babasengera babakora ku mitwe bagira bate waba ari umuntu wizeye usanzwe uzi muzika afite iyo mpano nagukoraho sava ariko abangaba mu butayu wara niho hantu hasigaye harahindanye hari hasigaye harahindanye si wabuza abantu bapi babaje gutwara abandi rero ugasanga rega kuvuga Yesu no kumukorera ni ibintu bibiri bitandukanye kuvuga Yesu atakurimo cyane rero ngatangira gutigita ya magambo bavuga bira ni ibintu barepeta nkuko umuntu ashobora kwigira umupfumu akajya avuga amagambo na bira nabyo wabivuga sibyo kwize abahanuzi bariho pe bukuri ntago wabihakana kandi bavuga Imana igakora bategeka Imana igakora bariho cyane gusa mumenye abo musengana nabo mumenye abo mwizerana nabo so reka twigarukire rero iwacu nimba hari uwo tubabaje cyangwa se dukomerekeje yihangane reka twigarukire uyu munsi tugiye kuganira so ntago turi butinde nagiraga ngo ugiye nkubaze ejo bundi twari turi kumwe umugabo wawe ahantu yarari urahasi cyangwa se warahabonye narakujyanye sibyo ariko birangira rwose no kugusuhuza byanze njye naribajije nti se byatewe n'iki wenda ni isoni yari afite agenda kongorera ruguru umuntu yarakuzamuye kugenda kongorera buriya ni umuntu w'umugabo buriya abantu abagabo zimwe muri character tugira dukunda icyubahiro rero iyo umugabo abonye ari muri situation nk'iriya ntago aba yifuza tena ko umugore we yabibona kubera ko uko bisa kose abantu bagira imitima itandukanye ushaka kubibona bikagira ikintu bikwafektaho cyane wenda mu byo wapangaga sibyo ukabona noneho ibintu biri kuba bibi cyane kurushaho bira rero namwiyegiskijeho ndamubwira atambabarire
so rero wowe sinzi uburyo wabifashe, sinzi n'uburyo wenda uri kubitekerezaho, sinzi n'icyo upanga gukora tena ukurikije ubuzima umugabo wawe arimo. kuba narabonye ahari ubwo ntabwo byanshimishije, none byarambabaje kose navuga ngo byaranshimishije. Yego imibiri hariyo urayizi, njye nahicaye iminota 2 menya narahakuye malaria nzarwara ubuzima bwanjye bwose. Imibu yadanje njye nari nkikimubona, nashatse ko tuganira ubwo ati basi nabaje mu rugo cyangwa reke tunaganire turebe n'ubundi buryo twakora. yarabyanze ariko nitaba yarangiye mu nzira tubonye kuvugana ariko maze guterera birakunda ryari se ko ahubwo aho kugira ngo mbone ibintu bigabanuka biri kwiyongera. So wowe ndabona njye noneho ejo bundi nababajwe n'ikintu kimwe, kubona umuntu wari umugabo wiyubashye mbere akaza kubivamo akajya mu bintu wenda byo kujya mu yindi mico itari myiza nabyo akabivamo, sibyo agakira, sibyo. None ejo bundi mva se nahuye na ugiye kubana nawe hariya nk'uko mwabyemeje ngo mu bibi no mu byiza tuzakundana cyangwa se tuzabana, ntabwo byashoboka kubera ko hari ahantu acumbikiwe. Aracumbikiwe ni ukuba hanze kugira ngo ubone inzu ubamo muri uno mujyi. Ahubwo nanjye narapangaga nkavuga ngo wenda nzareba ukuntu namufasha mujyane mu rugo, ariko nanjye inzu mbamo ntabwo twayibamo turi babiri, mfite abandi bantu tubana kandi ni inzu ntoya, ntabwo byakunda keretse wenda ngize amahirwe nkimuka cyangwa se nkabona ubundi bushobozi nakodesha inzu nini, wenda mu mwanya atari yaza mu rugo naho namubwira ati tukaba turi kumwe, ariko ntabwo nahita mvuga ngo aka kanya twaba turi kumwe ngo bikundi no kuvuga bisabi nagira ngo mbikubwire rwose ngiye byarandenze. Buri cyo mvuga turaganira, arambwira ngo amavide 10 ayitwarira 1000, vide nako amature 10 y'inzoga yatwarira 1000. Ubu no kuvuga ngo agenda renare turagenda yongera garuka abari desi akabona icyo kurya ibazi. Noneho aho amaze hafi kuva yagenda ngo yoze rimwe, ngewe twarahuye mbona isazi ziri kumutuma, ndamubaza se izi sazi ziri gutuma zivuye kuki, ati ngewe ako semana njye namubwira reke kwihagararaho, ubuzima ari kunyuramo ndabuzi. Guhama yihagazeho nanone biramarike, nese azibuka kuza yarapfuye. Ntabwo mbizi, gusa nyine umuntu w'umugabo ubundi iteka akavaringa cyangwa se aproteja icyubahiro cye. Basi wowe nabonye we basi ari igihe ugenda ukamushurisha, ngiye rwose arambwira ati arambashaka no kundeba gataragira icyahi akora, urumva sagende basi umuganirize umugira inama. Ntakoze gusa nanjye ko nzajya nshobozwa kose nzajya mufasha, ndetse haba mu nama haba no mu bundi buryo bundi. Gusa nyine ari muri zone mbi, ari muri bad situation. Imana abantu badukurikira basi bamfasha gusenga n'ukuri. Ariko bimeze no kugufasha kuba hafi, kuko ntabwo byoroshye. Ngewe nahise mbona ko ubuzima nyine ari gatebe gatoki, uyu munsi ushobora kuba wishimye. Ntabwo iyi si namaze kubona ko imeze gutya. Bamugane ni babacecuru ngo nizigizage baranja nkunda gukoresha, iyo ngerageje guhereza umuntu igisobanuro cy'ubuzima njya nkunda gukoresha ibintu bya solar system. Solar system no kuvuga ngo habamo ibintu bitandukanye. Urabona bakubwira ko isi ikora rotation izenguruka izenguruka izuba, no kuvuga ngo ni hahandi ushobora gusanga hamwe bwije ahandi bugace, hamwe ugasanga izuba riri kuva ahandi habuditse, sibyo? Kuvuga ngo uko isi izenguruka, sibyo? None hari igihe izenguruka ikagera hantu imirasire y'izuba itakiri kubasha kugira ute kuyirasira, niho usanga bwije ukabona abantu bari kugenda bwira bamwe bukira ahandi, nyamara ugasanga hagize ute mu bindi bice na bimwe ugasanga ari ku manywa, hari habari guseka, hari cyane abo rero bari guseka uyu munsi
nabifatanya nka izuba rirabarasiye ababaye bari mu mwijima gusa nibihangane cyangwa se bihangane cyane hari igihe isi izazunguruka bakongera bakarasirwaho n'imirasire y'Imana Imana izabagaruka cyane so igihe ugera muri ka ukumva wa mugani wa mubyeyi ngo no gusenga Imana niyumva amasengesho yawe akabona bigoranye ndetse biba binagoranye pe abinagoranye cyane so rero nje nakwibariza gase wowe ugiye gukora iki wabonye umugabo wawe ahantu aba uragana ku musozo w'ikiganiro cyacu wabonye ahantu umugabo wawe aba umaze no kukubwira ko ubu ngubu asigaye ari umukarani yikorera amavide anasunika ibitoki yambwiye ko ngo ari yabona igare atari igare agasunika ibitoki wowe nka Innocente umugabo wawe ari muri situation imeze kuriya mwasezeranye imbere y'Imana ko haba mu byiza no mu bibi uzagira uzamuba hafi wowe urumva ari icyo ugiye gukora nyuma y'ibi byose icyo nagakoze yashya nagakwiye kumubwira akaza mu rugo yego ariko yarabyanze ntangira amafaranga afite kumukodesha inzu ese unamufasha iki ko usibye gusenga nkareba ko Imana basi yacinze ntamubwira ati basi tujye turara ducuranye bati ntabwo ushobora kuza mu rugo ubwo se naba ndi iki sifite gukodesha inzu en plus inzu ni nanone ntayibamo gute y'icyumba kimwe ntayibamo gute n'abana ubu iyi matero irya n'amatero mwakagiyamyeho ntarayitwara hanyuma akagashire niko nzaza nanjye ndyame uruhande rumwe nka rwumva ariko nanone situation ari kunyuramo biragoranye ntabwo byoroshye sinzi icyo gukora nyine wowe icyo nagusaba mube hafi tu ahari urahabona ujye mureba nimba ari n'ibiryo watetse ujye wigomwa nimba ari n'ibiryo watetse nimugoroba wagira amahirwe ukabibona wigomwe ukora urugendo rutari rutoya ugira ute umugemurire sibyo umushyire ibyo byo rwose wigomwe rwose umushyire ibyo kurya arye igihe nikigera wenda azagaruka mu rugo azagaruka mu rugo so rero reka dusoze gusa tugana ku musozo ugira icyo ubwira abantu bagukunda cyangwa se bagukurikirana sose nta kibazo nyine nta kundi nuko bimeze ku isi nuko bimeze ntabwo byoroshye ni ukuri nta no kuvuga ibintu byinshi gusa abantu badukurikirana ndabakunda cyane bangira inama abamfasha mu buryo bugiye butandukanye nabo ndabashimiye aho icyo bagize batanga nabo ndabashimiye ni ukuri bamfashe gusenga ndebe yuko ibi bigeragezo ndimo byarangiye yego simvuze ngo hari igihe tubanga ibigeragezo turimo twebwe turabana ariko Imana ibizi igihe izakwakiriza itara ryawe ariko nanone tureke gucika intege Yesu aracyari ku ntebe buriya ngo ibigeragezo iteka biza bihetse ibisubizo ibigeragezo ntabwo ari karande hari indirimbo nayo ngo nguma mu bigeragezo byawe Imana izakwibuka burya ibigeragezo we bizabihetse ibisubizo indirimbo ngo kandi kugeragezwa ntabwo ari igihembo cy'icyaha ahubwo niyo nzira yo gutabarwa nuko ijwi ryanjye ari nka rya nzu ry'abahanuzi so reka ngushimire Innocent ngushimire ku mwanya wampaye niyumvaga ari birangomba kukubaza ibyo ugomba gukora ariko ndumva inzira iracyakomeye ita ku wawe ko Imana yamuguhaye ukomeze kumumuragazaho urukundo nk'uko wari umuhaga n'ubundi stile urumuhe sibyo mboneraho no kubwira abantu baba badukurikiranye babona bagenzi babo cyangwa se bari mu byago cyangwa ukabona wari ufite umugabo akadeviya akajya mu bindi bintu bitari byiza ukahita umukuraho amaboko wapi iyo umukuyeho amaboko ubumugabye ahubwo ikintu kiba cyiza ni kimwe umugumishaho ibiganza byawe ukamwitaho isaha n'isaha Imana iraguhemba kandi guhereza ibyiza bikwiranye n'ibyo wakoze so rero reka mbashimire cyane babwira ngo Imana ibahe umugisha kandi bane namwe mbibutsa ko ahantu heza waba wagurira cyangwa se wagurishiriza ibyawe nta handi jya kuri Google wandikemo www.duhahirane.com
website nziza ushobora kuguraho cyangwa se ugahahiraho ibyo wifuza byose. Hari ibintu byinshi, hari ibyo kurya, ibyo kwambara, byaba iby'abana ndetse n'abakuru, hari ibikoresho bya elegitoronike, amatelefone, amaradiyo, amateleviziyo, ndetse hakabaho n'ibikoresho by'ubwubatsi, ibikoresho by'ububaji, ibikoresho byo mu gikoni, ibikoresho byo muri salo. Nanakubwira ko rero wowe ubwawe ukeneye kuryoha wibereye mu rugo cyangwa se uri muri sale, ahantu heza wakura agasobanuye kameze fresh, ahandi jya kuri Google wandikamo www.agasobanuye.com wirebere filime nziza kandi mu rwose no buntu ntabwo bisaba kwishyura. So nuwaba ukeneye kutumamamariza cyangwa se tumugereza ibikorwa bye kure, natwandikire kuri iyo nimero abona kuri screen yawe, maze tubashe kukwamamariza ibintu byawe bigere kure. Innocent, bye. Urakoze cyane.